kuko Imana igiye gukingura. Ni ukuri Imana ije gushyira iherezo ku burwayi, Imana ije gushyiraho iherezo kuri sida, Imana ije gushyiraho iherezo ku rugo rwawe ruhorama kabiturungo banyu, Imana ije gushyiraho iherezo kuko Imana ije kugukingurira, kandi Imana ije gukingura. Abaturanyi bazabimenya, inshuti zari zarakuveho zizabimenya. Erega bazakugarukira, inshuti mwene data ntabwo uzabagarukira, kuko uyu munsi wa none Imana ije gukingura. Kita shabo enesti dekire lebo enengene kuta Imani je gukingura, Imani je gukingura. Sinzo kubigenza, sinzi no kubikora. Suhuje mu izina rya Yesu. Abakurikiye Nzaramya TV 250, turashuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Uyu ni wa munsi mwiza cyane wo kuganira ijambo ry'Imana. Amazina ni Manzi Gervais, nifuje kuganira namwe ijambo ry'Imana kugira ngo ibyo Uwiteka tugeneye uyu munsi wa none abidushyikirizeho. Reka rero dusenge kugira ngo Imana ibane natwe. Uwiteka Mana isumba byose, Uwiteka kandi Mana y'ukuri, tugucire bugufi kugira ngo ushyirwe hejuru, tumenye neza yuko izina ryawe, imbaraga zawe ndetse n'ubwitange witanze kugira ngo uyu munsi wa none tube tugenda byemere, kwa byose biremera, imbaraga zawe zabikoze, n'ubushimwe kandi ubereye icyubahiro Mana. None tugeze kuri Mwami Kamera za Nzaramya TV 250, turagusabye kugira ngo ubane natwe, kandi turagusabye kugira ngo dushyigikire. Kandi Mwami abakurikiye Nzaramya TV 250, ubaho umugisha, ubahire, ubiteho. Mana rewuruka uzubane natwe, kandi Mwami uhore intambwe z'ibirenge byacu, uko bwije n'uko bukeye, tugomeze kubona ineza no gukomera kwawe. Urakoze kuko ugiye kubana natwe, ni mu izina ryawe ryera, amen. Yego, reka dusome ijambo ry'Imana, ariko mbashishikariza gukanda subscribe, like, share, comment kugira ngo ubwami bw'Imana bugomeze bwamamare. Nk'ibisanzwe abadukurikiye muri mu Burundi, abadukurikiye muri Uganda, abadukurikiye muri Congo ndetse no mu mbibi zihana n'akarere k'i Kigali, akarere k'ibiyaga bigari, abakurikiye televiziyo Nzaramya TV 250, muhabwe umugisha n'Imana isumba byose. Reka dusome ijambo ry'Imana, reka dusome mu byahishuwe ibice bitatu, turahera umurongo wa mbere. Umutwe uravuga ngo urwandiko rwandikiwe ab'i Philadelphia. Umurongo wa mbere uravuga ngo wandikire marayika w'itorero ry'i Philadelphia uti: Uwera kandi ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi, ukinga ntihagire ukingura, kandi ukinga ntihagire ukingura. Aravuga aya magambo ati: Nzi imirimo yawe, dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye, kandi nta wubasha kurukinga kuko ufite imbaraga nke, nyamara kwitondera ijambo ryanjye, ntiwihakane izina ryanjye. Amen. Ijambo riratubwiye ngo Imana ishyize urugi rukinguye imbere yacu. Nshuti mwene data, uwo dukurikiye uri kureba Nzaramya TV 250, hari urugi rwari rukinze ku buzima bwawe, ariko nkuzaniye inkuru ivuga ngo marayika w'Uwiteka Imana aje gukingura ku buzima bwawe. Hari urugi rwari rukinzwe, urimo amadeni ukabona nta kuntu uzishyura, ariko uyu munsi wa none nkuzaniye inkuru y'ihumure, nkubwira ngo kuko marayika w'Uwiteka agiye gukingura, amadeni urayishyura mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo riratubwiye ngo Imana ishyize urugi rukinguye imbere y'ubuzima bwacu, ntawe ufite n'imbaraga na nkeya zo kubasha kurukinga. Imana irije gukingura uyu mwaka wa 2021. Hari ibyo Imana ije gukingura ku buzima bwawe, ije gukingura uburwayi bwari bukubangamiye bukuveho, ije gukingura amadeni uyishyure mu izina rya Yesu Kristo anesheje ku musaraba. Imana ije gukingura ibyawe byari bimaze igihe bicinze, kuko ijambo riratubwiye ngo twitondeye ijambo ry'Imana, ntitwihakane izina ry'Imana. Niyo mpamvu Imana
imana ije gushyira inzugi zikinguye ku buzima bwacu kandi ubwigiye gushyira inzugi zikinguye abantu bose bazahita baceceka kuko imana ije gushyira inzugi zikinguye ku buzima bwacu imana shiti mwene data ije kugukingurira inzugi uve mu byaha inzugi zari zigukingiraniye mu byaha uwitegaje kuzikingura uhita uva mu byaha haleluya hari ibintu imana ije gukingura Imana ije gukingura ku buzima bwacu ku buzima bwa Imana ije gukingura ku buzima bw'abakurikiye nzanane tuvi 250 Imana ije gukingura ije kugukingurira uve mu bukene uve mu madeni uve mu ntambara uve mu bikugoye uve mu bikubangamiye uve mu bakuvuga Imana ije gukingura kandi ubwo Imana ije gukingura abantu bose bazahita baceceka ubwo Imana ije gukingura abantu bose bazahita batuza Imana ije gukingura shuti mwene data ije gukingura amarembo yawe ije gukingura amarembo yawe yari yugariye mu izina rya Yesu Kristo anesheje ku musaraba Imana ije gukingura we wari uri muri gereza ariko wizeye ko Imana ishoboye wizeye ko mu izina ry'Uwiteka harimo imbaraga nyinshi cyane Imana ije kugukingurira uve muri gereza mu izina rya Yesu Kristo anesheje ku musaraba haleluya haleluya Imana nishimwe kandi Imana nihabwe icyubahiro shuti mwene data udukurikiye uri kureba nzaranye tuvi 250 ukora subscribe share comment na like shuti mwene data Imana ije kugukingurira wikangwa n'ibyo ubona wihagari ku mutima n'ibikubangamiye wihagari ku mutima n'ubushomeri Imana ije gukingura inzugi zari zikinze ku buzima bwawe ubwo Imana ije gukingura uzijya kuhita ubona akazi mu izina rya Yesu kuko Imana ije gukingura Imana iratuzi izina amazina yacu izi ibyo dutekereza izi ibyo twibwira ku manywa na nijoro mu gitondo na nimugoroba izi ibyo twibwira shuti mwene tata Imana ije gukingura kandi ije gukingura mu izina rya Yesu Kristo haleluya haleluya uri gufashwa n'iri jambo ku Imana ije gukingura ku buzima bwawe erega nange ije gukingura ku buzima bwanjye mu izina ry'uwabambwe ku musaraba Imana dufite umugambi shuti mwene data wokurikiye nzaranye TV 250 Imana ije kugukingurira hari ibyo wagerageje gukora wagerageje ndetse no gushaka kujya mu mahanga ariko inzugi ziribana shuti mwene data nkuzaniye inkuru y'ihumure uyu munsi wa none Imana ije gukingura inzugi zawe kandi bigiye gukunda mu izina rya Yesu Kristo anesheje ku musaraba witege ubwoba n'abarozi Imana ije gukingura kandi ubwiye gukingura abarozi ntibazongera kukuvuga abarozi ntibazongera kukuroga abarozi ntibazongera kugutekerezaho kuko Imana ije kugukingura amarembo yarakinze mu izina rya Yesu Kristo ijambo riratubwiye ngo nijye ufite urufunguzo ngo kandi uwukinga ntihagire uwukingura ngo n'uwukingura ntihagire uwukinga uyu munsi wa none Imana yari yarakinze ariko uyu munsi wa none nkuzaniye inkuru ivuga ngo Imana ije gukingura kandi ije gukingura ubu bukwe bwawe bwari bwarahagaze ariko wari ufite Imana ije gukingura ubukwe bugiye kuba mu izina rya Yesu kuko Imana ije gukingura erega wowe warabitekereje utekereza ndetse uranabipanga uyipanga n'ishuti yawe ariko inzugi zirangije ziribana uyu munsi wa none Imana ije gukingura kandi nikingura ubukwe burahita buba mu izina rya Yesu Kristo anesheje ku musaraba wowe abayisraeli kandi Imana ishobora byose nifite urufunguzo nifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi bwo gukingura ntihagire uwukinga kandi nifite n'ubushobozi bwo gukinga ntihagire n'umukingura Imana ije gukingura amaremo yawe yari yugariwe Imana ije kuyakingura hari ibyo Imana ije gucecekesha ku buzima bwawe Imana ije gucecekesha diyabete ije gukingura kandi nikingura urava mu gafunganwa wari ufungiwemo urava mu nzu wari ufungiwemo y'imbohe aho utabasaga kwakira aho ubugwayi bwose bwazaga gusanga Imana ije gukingura amarembo nimara gukingura amarembo ubugwayi burakuvaho ubushomeri burakuvaho intambara maze n'imisi zirakuvaho ubukora turabuvamo niwakire inkuru yihumure kandi inkuru iturutse mu gihugu cyo mu ijuru inkuru nziza ivuga ku Uwiteka aje gukingura ku buzima bwacu
Naboki tashaboki NSD de kire. Imani je gukingura sutimwere data. Ndagushishikariza gukora subscribe, share, comment na like kugira ngo ijambo ry'Imana rigomeze ryamamare ku migabane itandukanye. Haleluya, haleluya. Sutimwere data. Wawicaye mu burayi ariko uri mukurikirana. Nzaramya TV 250. Ukora subscribe, share, comment na like. Imani je kukugirira neza. Imani je gukingura ku buzima bwawe ibyari bikingiranye Imana je kugukingurira cyuti mwene data warukingiranye mu rugi rwo kubura urubyaro ariko umunsi uyu munsi Imana ize gukingura urugi ubwo n'urubyaro uzabyara abahungu n'abakobwa yewe uzagira n'abuzukuru n'abuzukuruza Imana igu umugisha cyuti mwene data udukurikiye hari iki Imana igiye gukora ku buzima bwawe kandi Imana ije kuguhindurira amateka Imana ije kuguhindura amateka Imana ije kugwagurutsa ku ntebe isuzuguro ari wicayeho Imana hari byize kugamburuza ku buzima bwawe hari bya kuteze bigutegera mu mayira abiri uburinzi rucamo ariko Imana ije gukingura nimara gukingura irakwereka inzira unyuramo wese uti mwene data utekereza kuzajya gukora ariko bikaba byanze bikaba byananiranye nuko urugi rwari rukinze ariko uyu munsi wa none wadukurikiye Imana ije kugukingurira kandi ugiye gucuruza bikunde mu izina rya Yesu Kristo Imana iguha umugisha uti mwene data Imana ije kukugirira neza uje guhigwa muri byose ariko uti mwene data hari n'urundi rugi warufungiraniwemo hari akandi kumba kameze nk'ibohero warufungiraniyemo kagukururaga kakujyana mu biyo bya bwenge kakujyanaga kagukurura mu busambanyi kakujyanaga mu bujura kakujyanaga mu bitandukanye kandi bibi ariko uyu munsi wa none nkuzaniye inkuru ivuga ngo uyu munsi wa none ako kakaguzi kari kagufashe Imana iragaciye igiye gukingura uve mu byaha wari urimo uve mu byari bikubase shuti mwene data Imana ije gukingura kugira ngo ibyo ushaka kugeraho muri uyu mwaka cyangwa n'undi mwaka uzaza Imana izabigufashamo kandi uzabigeraho mu izina rya Yesu uradukurikiye uri ku mugabane wa Afrika uradukurikiye uri mu ku mugabane wa Amerika uradukurikiye uri muri Aziya uradukurikiye uri muri Europa cyuti mwene data uyu munsi wa none hari ibyo Imana igiye gukingura ku buzima bwawe hari ibyo Imana igiye gushyira iherezo kuko Imana igiye gukingura n'ukuri Imana igiye gushyira iherezo ku burwayi Imana igiye gushyira iherezo kuri sida Imana igiye gushyira iherezo ku rugo rwawe ruhorama kabiturungo banyu Imana igiye gushyira iherezo kuko Imana igiye kugukingurira kandi Imana igiye gukingura abaturanyi bazabimenya inshuti zari zarakuveho zizabimenya erega bazakugarukira inshuti mwene data ntabwo uzaba garukira kuko uyu munsi wa none Imana ije gukingura kitashabo NST de kire lebo enengene kuta Imana ije gukingura Imana ije gukingura erega warakoraga ari kurangije bicika intege biribana nawe ntuzi uko byagenze washidose usanga waguye muri manka wahombye ariko uyu munsi wa none nkuzaniye inkuru ivuga ngo Imana ije gukingura yo ifite urufunguzo rwa Dawidi ifite imbaraga zirenze iz'abandi bose nije gukingura nta n'umwe ufite ubushobozi bwo kuzongera kugukingirana kuko Imana ije gukingura nshuti mwene data shishikarije nshuti n'abavandimwe gukurikirana ubu butumwa ubutumwa burakureba nanjye burandeba na bene data batandukanye burabareba erega warubatse umaze kubaka biradindira nuko urugi rwari rwamaze gukingwa ariko nkuzaniye inkuru ivuga ngo ibyari bicingiranye uwitegeze kubikingura haje gukingura amarembo repokiresti de kuta Imana ubwo igiye gukingura byose bigiye gukunda Imana ubwo igiye gukingura byose bigiye gusobanuka bigiye gusobanuka Imana ije gukingura nawe kureba wacuruzaga ariko ukabona birimo bigenda bigendera utazi uko byagenze utazi naho biri guturuka
nurugi rwari rugiye kugukingirana ariko umunsi wa none mubwijambo ryihumure kandi riturutse mu kanwa k'Uwiteka Imana ije gufungura mwene data shiti muvandimwe wewe n'ibibazo n'intambara zikomeye ukabura kubyivanamo ukabura imbaraga zibikukuramo nuko urugi rwari rukinzwe ariko Imana ije gukingura Imana ije gukingura Imana igiye kugukingurira mukobwa wowe uje mu rugo umaze imyaka igera muri za 30 inarenga 30 nta nuko bazizina nuko urugi rwari rukinzwe uyu munsi wa none urugi rurakingutse ugiye kubona uko bazizina yewe bigiye gusobanuka yewe bigiye kwikora yewe bigiye Imana igiye kwigaragaza kandi nukuri nabwo Imana ishobora kwemera kuseba kandi yamaze kugukingurira urugi rwari rukinzwe Reboketa, rashabo kiristi de kure, rebo ene mumandaya seka gloria. Imana ije gukingura, Imana ije gukingurira abanyarwanda n'abanyarwanda kazi bari bari mu nzu zimbohe Reboketa shaya kure stide kire bari baboshwe n'ibitandukanye erega ubusinzi bwari bukuboshye warubohewe mu kazu warubohewe mu kazu aho Satani agenda agacokera abantu akabica akabica urwa gashinyaguro n'urugi rwari rukinze ariko Imana ije kurukingura kuko ari ifite urufunguzo rwa Dawidi ikinga ntihagire ukingura iyo ni ije kugukingurira nshuti mwene data uri muri gereza Imana ije kugukingurira upfa kuba wizeye imbaraga zishobora byose Imana ije kugukingurira nawe ufite umuvandimwe ariko kuri cyenzaranye ati B150 warufunze warufunye mu kazu ki akazu gafunganye kimfungane Imana ije kumufungurira kandi bigiye gusobanuka Arashabo Kristi de kure rebo ene mumando ya sika gloria zisti de kire Nukuri reka mbabwize uko Imana ije gukingurira abantu Imana ije kugukingurira wewe washatse visa bikanga wewe washatse pasiporo bikanga uyu munsi wa none nukuri urugi rwari rukinze none Imana ije kurukingura ije kurukingura kandi uhawe kurira dore uragiye mu izina rya Yesu Kristo anesheje ku musaraba Eshabo Kristi de kure rebo ene mumana nawe umvaga ibigukwega bigusubiza mu byaha Imana ije guca ko kagozi Imana ije kugukura muri icyo kizu warubahewemo Imana ije gukingura ku buzima bwawe nta kintu kinejeje nk'abantu Imana ikinguriye bagiye kwishyura amadeni bagiye kuva mu bibazo bitandukanye abimana ikingure bagiye kubyara abimana ikinguriye bagiye kuva mu bukode abimana ikingure bagiye kuva mu kazi bari baboyemo erega wari boheye mu kazi ntabwo wabonaga n'ibyo kurya ntabwo wabonaga n'ibyo kwambana ntagwavugaga bakagucecekesha shuti mwene data nakazi waruboheyemo none uyu munsi wa none Imana ije gukingura ako kazi waruboheyemo kari kari hinzugi kari kabanangiye ntabwo ari kubasha kwinyagamba nta n'uruvugiro rarufite shuti mwene data udukurikiye Imana ije kugukingurira amarembo Imana ije kugukingurira kuko ari ikingura ntihagire ubukinga Imana ije kugukingurira ugiye gukora ubukwe Imana ije kugukingurira ugiye kubona akazi Imana ije kugukingurira ugiye gukira uburwayi Imana ije kugukingurira ugiye guhaguruka mu bitaro uvemo Imana ije kugukingurira ugiye kugira uruvugiro muri karisi utuye giye guhabwa intebe nawe wicane mu gihe bari baraguhagurukijeho bari baraguhagurukije imiryango iraguhagurukira iragucecekesha ubura ijambo na rimwe ariko uyu munsi wa none n'urugi rwari rufunze ariko Imana irarufunguye kandi byose bigiye gusobanuka Reboketa ndashaka kuresti de kire rebo ene mumando ya sika gloria Imana ije kwitamura kandi Imana ije kwigaragaza dusoza ijambo ry'Imana dusoza ijambo ry'Imana kuri uno munsi wa none ugomeze ufashwe kandi ugomeze ukurikire ibiganiro bitandukanye bya Nzaramya TV 250 Imana kandi iraguha umugisha kandi Imana iraguhira mu byo uteganya byose Imana ikwireke mu byo uteganya byose Imana ikwigaragarize mu byo uteganya byose gukora haba uyu munsi haba ejo hazaza no mu myaka izaza Uwiteka agiye kubigufashamo kuko agiye kugukingurira rero
abakurikiye inzara mya TV 250 dukoresha WhatsApp kandi dufite na nimero zisanzwe mushobora kuduhamaganaho iza MTN dukoresha kuri phone bisanzwe ni 0781 72 73 0781 72 73. Hanyuma izo kudukoresha kuri WhatsApp ni 0782 8252 35. 0782 8252 35. Reka dusenge. Uhoraho Mana isumba byose, giti cy'inganzamarumbo sambitarumba bwugamo bw'umugaru, tugushimiye kuyobora intambwe z'ibirenge byacu, tugushimiye kuba turinze mwami mu minsi itambutse, tukaba twageze kuri kamera za Nzaramya TV 250, ndetse nk'umugisha n'abadukurikiye mwami abari gukora subscribe, like, share na comment, ubaho umugisha ubahire, kandi nyagora ku ngoma ufungura amarembo y'abanyarwanda n'abanyarwandakazi, ndetse n'abandi mwami bakurikiye iki kiganiro, mwami nabo ubakingurira amarembo, ubakingurira inzugi zari zifunze, abashaka abantu bafungurira izo nzugi babyare, mwami abifuza buri kimwe cyose tuzi ko kiri mu biganza byawe, ubafungurira inzugi zari zikinze, kandi mwami nyagora ku ngoma witamurira ubashoboze, ubahire kuko uri Imana isumba byose. Urakoze urakara mu wera wa Isirayeli kuko udushoboje mu izina ryawe ryera. Amen.